Mu karere ka Kirehe abagize komite zishinzwe kubungabunga amasoko y'amazi bavuga ko nubwo abaturage bamaze kubona amazi meza hafi yabo hakiri imbogamizi zirimo kubura ibikoresho n'ubushobozi bwo gukomeza kuyabungabunga. Ibi byagarutsweho mu nama yahuje akarere ka Kirehe, umushinga JICA na Rwasomo hagamijwe gusuzuma ibikorwa byo kugeza amazi meza bigeze no kurebera hamwe ingamba zo kurushaho kubungabunga ayo mavomo. Nyuma y'inama hasuwe amasoko y'amazi ya Nyirasuru mu murenge wa Gahara na Rubirizi mu murenge wa Kigina hagamijwe kureba uko acungwa n'uburyo yakomeza gutanga amazi meza mu gihe kirekire. Mu karere ka Kirehe hubatswe amasoko 3 y'amazi ku bufatanye na JICA, buri rimwe ryatwaye hafi miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda ndetse hashyirwaho komite z'abaturage zizacunga ayo mavomo. Ubuyobozi bw'akarere buvuga ko nubwo abafatanyabikorwa bagize uruhare mu kubaka ibikorwa remezo, kubibungabunga ari inshingano z'abaturage babikoresha kugira ngo bikomeze gutanga amazi meza kandi yizewe. Akarere kanatangaza ko kandi hari indi mishinga mishya yo kugeza amazi meza ku baturage iteganyijwe, harimo izashyirwa mu bikorwa mu murenge wa Mushikiri ku bufatanye n'Ubuyapani.